Yesu Kristo nashimwe, ngiye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Umunsi w'ejo twashoje umunsi wa 66 dusoza n'igitabo cya mbere cya Samweli. Uyu munsi rero turatangira dusoma igitabo cya kabiri cya Samweli. Reka dusome mu izina rya Yesu. Dawidi abikirwa ko Sawuli na Yonatani bapfuye. Icyo ni igice cya mbere. Nuko Sawuli aratanga, kandi Dawidi atabarutse avuye kwica Abamaleki, ageze i Sikulagi ahasibira kabiri. Ku munsi wa gatatu haza umugabo uvuye mu rugerero rwa Sawuli, ashishimuye imyenda ye, yisize umukungugu mu mutwe. Ageze kuri Dawidi yikubita hasi aramuramya. Dawidi aramubaza ati, uraturuka he? Aramusubiza ati, ncitse ku icumu mu rugerero rw'Abisiraheli. Dawidi aramubaza ati, byagenze bite? Ndakwinginze mbwira. Aramusubiza ati, abantu bahunze ku rugamba, kandi benshi muri bo baguye mu ntambara barapfa. Sawuli na Yonatani umuhungu we nabo barapfuye. Dawidi abaza uwo muhungu wamubikiye ati, ariko wabibwiwe n'iki ko Sawuli na Yonatani umuhungu we bapfuye? Uwo muhungu wamubikiraga aravuga ati, narigenderaga ngeze ku musozi w'i Gilibowa, mbona Sawuli yishita ku icumu, kandi mbona amagare n'abahetswe n'amafarashi bamusatiye. Maze Sawuli akebutse inyuma arambona, arampamagara ndamwitaba, nti karame. Arambaza ati, urinde? Ndamusubiza nti, ndi Umwamaleki. Arambwira ati, nyamuna igira hano nsonge, dore ndembejwe n'umubabaro kuko nkiri muzima. Nuko ndamwegera ndamusonga, kuko nari menye neza ko atakiri uwo gukira namara kugwa. Mpera ko mucuza ikamba ryari ku mutwe n'umuringa wari ku kuboko, none mbizaniye databuja. Dawidi afata imyenda ye arayishishimura, n'abari kumwe nawe bose babigenza batyo. Bacura umuborogo bararira, biyiriza ubusa bageza nimugoroba, bababajwe na Sawuli n'umuhungu we Yonatani, kandi n'abantu b'Uwiteka n'inzu ya Isiraheli, kuko bicishijwe inkota. Dawidi abaza uwo muhungu wamubikiye ati, uri uwahe? Ati, ndi umwana w'Umwamaleki w'umunyamahanga. Dawidi aramubaza ati, ni iki cyatumye udatinya ugahangara kuramburira ukuboko kwica umuntu Uwiteka yimikishije amavuta? Dawidi ahamagara umwe mu basore ati, mwegere umusumire. Aramusogota arapfa. Dawidi aramubwira ati, amaraso yawe aba ari wo waba ku mutwe, kuko akanwa kawe ariko muhamya nk'uko uvuze ngo nishe Uwiteka yimikishije amavuta. Dawidi aborogera Sawuli na Yonatani. Nuko Dawidi aborogera Sawuli n'umuhungu we Yonatani uyu muborogo, abategeka kwigisha Abayuda indirimbo y'umuheto yanditswe mu gitabo cya Yashari. Icyubahiro cyawe Isiraheli cyiciwe mu mpinga z'imisozi, erega abanyambaraga baraguye. Ntimuzabivuge muri Gati, ntimuzabyamamaze mu nzira y'Abashikeloni. Abakobwa b'Abafilisitiya batazanezerwa, abakobwa b'abatakebwe be kwishimagiza. Mwa misozi y'i Gilibowa mwe, kuri mwe ntihagatonde ikime, ntihakagwe imvura, ntihakabe imirima yera imyaka y'amaturo, kuko ariho ingabo y'umunyambaraga yagwanye umugayo, niyo ngabo ya Sawuli, nk'iyo utimikishijwe amavuta. Umuheto wa Yonatani ntiwasubiraga inyuma ngo uve ku maraso y'abishwe no ku banyamahanga b'ibihangange, kandi inkota ya Sawuli ntiyavukaga. Sawuli na Yonatani bari beza, bafite igikundiro bakiriho, kandi mu ipfa ryabo ntibaguye ukubiri. Bari abanyamuvumbuko kurusha ikizu, bari abanyamaboko kurusha intare. Bakobwa ba Isiraheli, nimuririre Sawuli wabambikaga imyenda y'imihemba yo kurimbana, warimbishaga imyambaro yanyu izahabu. Erega abanyambaraga baguye mu ntambara hagati. Yonatani yiciwe mu mpinga z'imisozi yawe. Unteye agahinda mwene data Yonatani, wambereye uw'igikundiro bihebuje. Urukundo wankundaga rwari igitangaza, rwarutaga urukundo rw'abagore. Erega abanyambaraga baraguye, n'intwaro zabo zirashize. Igice cya kabiri. Titire yaho iravuga ngo Dawidi yimikwa n'Abayuda. Hanyuma y'ibyo Dawidi agisha Uwiteka inama ati, mbese nzamuke njye mu mudugudu umwe mu y'Abayuda? Uwiteka aramubwira ati, zamuka. Dawidi ati, njye he?
aramusubiza ati i Heburoni. Nuko Dawidi azamukana n'abagore be bombi, Ahinowamu w'i Yezerēli na Abigayili wari muka Nabali Umunyakarumeli. Kandi n'abantu bari kumwe na Dawidi bose arabazamukana, umuntu wese n'abo mu rugo rwe, batura mu midugudu y'i Heburoni. Bukeye Abayuda baraza bamwimikishirizayo amavuta kugira ngo abe umwami w'umuryango w'Abayuda. Bukeye babwira Dawidi bati, ab'i Yabeshi y'i Galeyadi nibo bahambye Sawuli. Nuko Dawidi atuma intumwa kuri Yabeshi y'i Galeyadi, arababwira ati, muragahirwa n'Uwiteka kuko mwagiriye shobuja Sawuli imbabazi mutyo, mukamuhamba. Nuko rero Uwiteka abagirire imbabazi n'umurava, nanjye nzabitura iyo neza kuko mwagize mutyo. Nuko none mugire amaboko mube intwari, kuko shobuja Sawuli yapfuye, kandi ab'umuryango w'Abayuda banyimikishije amavuta ngo mbe umwami wabo. Abagaragu ba Sawuli n'aba Dawidi barwana. Bukeye Abuneri mwene Neri, umugaba w'ingabo za Sawuli, yari yarajyanye Ishibosheti mwene Sawuli, aramwambutsa amujyana i Mahanayimu, amwimikirayo ngo abe umwami w'i Galeyadi n'uw'Abashuri n'uw'i Yezerēli n'uw'Abefurayimu n'uw'Ababenyamini n'uw'Abisiraheli bose. Kandi Ishibosheti mwene Sawuli yari amaze imyaka 40 ubwo yimaga muri Isiraheli, amara imyaka 2 ari ku ngoma. Ariko umuryango wa Yuda wayobokaga Dawidi. Kandi igihe Dawidi yamaze i Heburoni ari umwami w'umuryango wa Yuda ni imyaka 7 n'amezi 6. Bukeye Abuneri mwene Neri n'abagaragu ba Ishibosheti mwene Sawuli barimuka, bava i Mahanayimu bajya i Gibeyoni. Yowabu mwene Seruya nawe n'abagaragu ba Dawidi barasohoka, bahurira nabo ku kidendezi Gibeyoni, bicara hasi, bamwe hakurya y'icyo kidendezi, abandi hakuno yacyo. Abuneri abwira Yowabu ati, ndakwinginze abasore bahaguruke batwiyerekere. Yowabu ati, nibahaguruke. Nuko barahaguruka, barababara abo mu ruhande rw'Ababenyamini n'abagaragu ba Ishibosheti mwene Sawuli baba 12, kandi abo mu ruhande rwa Dawidi nabo baba 12. Baherako barasakirana, umuntu wese asingira umutwe wa mugenzi we, batikagurana inkota mu mbavu, bacurangukiraho icyarimwe. Icyo cyatumye aho bahahimba Helikati Hasurimu hari Gibeyoni. Uwo munsi haba intambara ikomeye cyane, Abuneri n'Abisiraheli baraneshwa, bahunga abagaragu ba Dawidi. Kandi bene Seruya 3 bari bahari, ni baba Yowabu na Abishayi na Asaheli. Kandi Asaheli uwo yari nyakayaga nk'isirabo yo mu gasozi. Nuko Ahaseri akurikira Abuneri, agenda akebakeba iburyo cyangwa ibumoso ngo ateshuke Abuneri. Abuneri akebutse inyuma aravuga ati, Asaheli we, mbega ni wowe? Nawe aramusubiza ati, ni jye. Abuneri aramubwira ati, gana iburyo aho cyangwa ibumoso, ufate umusore umwambure intwaro ze. Ariko Asaheli yanga kumuvirira. Abuneri yongera kubwira Asaheli ati, nyura hirya winkurikira. Mbese nagutsinda waba uzize iki? Uretse ibyo nakubitana amaso nte na Yowabu mwene so? Ariko yanga guteshuka. Nicyo cyatumye Abuneri amutikura umuhunda w'icumu rye ku nda, rigahinguka inyuma. Ahaseri yikubita hasi agwaho. Abantu bageze aho Ahaseri yaguye barahagungirira. Ariko Yowabu na Abishayi bakurikira Abuneri, bageze ku musozi wa Ama uteganye n'igiya, mu nzira ijya mu butayu bw'i Gibeyoni, izuba ribarengeraho. Nuko Ababenyamini bateranira kuri Abuneri, baba umutwe umwe, bahagarara mu mpinga y'umusozi. Abuneri ahamagara Yowabu aravuga ati, mbese inkota izahora ibaga iteka? Ntuzi ko amaherezo yabyo azaba umubabaro usharira? Ariko uzageza he kudategeka abantu ngo barekere aho gukurikirana bene wabo?
Yowabu aramusubiza ati ndahiye Imana ihoraho, iyaba utavuze iryo jambo abantu bajyaga gukesha ijoro, umuntu wese agikurikiranye mwene se. Nuko Yowabu avuza ikondera, abantu bose barahagarara, ntibakomeza gukurikirana Abisiraheli cyangwa kubarwanya ukundi. Nuko Abuneri n'ingabo ze bagenda ijoro ryose, banyura muri Araba, bambuka Yorodani, banyura i Bitironi yose, basohora i Mahanayimu. Yowabu nawe aragaruka arorera gukurikira Abuneri. Amaze guteranya abantu bose mu bagaragu ba Dawidi, haburamo abantu 19 na Asaheli. Ariko abagaragu ba Dawidi bari banesheje Ababenyamini n'ingabo za Abuneri, kandi bishemo abantu 360. Nuko baterura Ahaseri bamuhamba mu mva ya se i Betelehemu. Yowabu n'ingabo ze baherako bagenda ijoro ryose, bucya bageze i Heburoni. Igice cya 3. Nuko ab'inzu ya Sawuli n'ab'inzu ya Dawidi bamara igihe kirekire barwana, Dawidi akajya arushaho gukomera, ariko ab'inzu ya Sawuli barushaho gucogora. Kandi Dawidi yabyariye i Heburoni abana b'abahungu b'imfura yitwaga Amunoni na Ahinowamu w'i Yezereli, uw'ubuheta ni Kireyaba wa Abigayili wari Mukanabari Umunyakarumeli, wa gatatu na Abusalomu wa Maka umukobwa wa Talumayi umwami w'i Geshuri, wa kane ni Adoniya umuhungu wa Hagiti, wa gatanu ni Shefatiya umuhungu wa Bitali, wa gatandatu ni Tureyamu wa Egira muka Dawidi. Abo ni bo Dawidi yabyariye i Heburoni. Abuneri yangana na Ishibosheti. Icyo gihe cy'intambara zo mu b'inzu ya Sawuli n'ab'iya Dawidi, Abuneri yihinduye ukomeye mu rugo rwa Sawuli. Kandi Sawuli yari afite inshoreke yitwaga Risipa umukobwa wa Ayiya. Bukeye Ishibosheti abwira Abuneri ati niki cyatumye utaha ku nshoreke ya data? Nuko Abuneri arakazwa cyane n'amagambo Ishibosheti amubwiye, aramusubiza ati mbese ndi igihanga cy'imbwa y'Abayuda? Ubu ngirira neza inzu ya so Sawuli na bene se n'inshuti ze, singuhane mu maboko ya Dawidi. Ariko none umpamije icyaha kuri uwo mugore. Nintagirira Dawidi nk'uko Uwiteka yamurahiye, Imana ibimpore njyewe Abuneri, ndetse bikabije. Niko gukura ubwami ku nzu ya Sawuli, ngashinga intebe y'ubwami bwa Dawidi, akaba ari we utegeka Abisiraheli n'Abayuda, uhereye Dani ukageza i Berisheba. Nuko Ishibosheti abura ikindi asubiza Abuneri, kuko yamutinyaga. Abuneri yuzurana Dawidi. Bukeye Abuneri atuma intumwa ze bwite kuri Dawidi ati nyiri iki gihugu ninde? Dusezerane isezerano, kandi nzafatanya nawe kuguhindurira Abisiraheli bose. Dawidi aramusubiza ati ni byiza, nuko nzasezerana nawe isezerano, ariko hariho kimwe nkwaka. Ntabwo uzarebana nanjye keretse ubanje kuzana Mikali mwene Sawuli, ubwo uzaza kundeba. Maze Dawidi atuma kuri Ishibosheti mwene Sawuli, aramubwira ati umugore wanjye Mikali nakoye ibinyita 100 by'Abafilisitiya. Nuko Ishibosheti aramutumira, amwaka umugabo we Parutiyeli mwene Layishi. Maze umugabo we aramuherekeza, agenda ari inzira yose, amugeza i Bahurimu amukurikiye. Agezeyo Abuneri aramubwira ati hoshi isubirayo. Nuko asubirayo. Yowabu ahorera Asaheli yica Abuneri. Bukeye Abuneri ajya inama n'abatware ba Isiraheli, arababwira ati mu gihe cyashize mwashakaga Dawidi ko aba umwami wanyu, none nimubirangize, kuko Uwiteka yavuze ibya Dawidi ati mugaragu wanjye Dawidi niwe nzakirisha abantu banjye ba Isiraheli amaboko y'Abafilisitiya n'ay'ababisha babo bose. Kandi Abuneri abivugira mu matwi y'Ababenyamini. Bukeye arahaguruka ajya i Heburoni, avugira mu matwi ya Dawidi ibyo Abisiraheli n'umuryango w'Ababenyamini bose bishimiye byose. Nuko Abuneri n'abamushagaye 20 basanga Dawidi i Heburoni. Dawidi aremera Abuneri nabo bari kumwe ibirori. Maze Abuneri abwira Dawidi ati nzahaguruka ngende nteranirize Abisiraheli bose ku mwami databuja.
kugira ngo basezerane nawe isezerano, ubone gutegeka ab'umutima wawe ushaka bose. Hanyuma Dawidi asezerera Abuneri, agenda amahoro. Kandi abagaragu ba Dawidi na Yowabu bari bagiye kunyaga. Bukeye batabarukana iminyago myinshi, ariko Abuneri yari atakiri kumwe na Dawidi i Heburoni, kuko yari yamusezereye akagenda amahoro. Yowabu n'ingabo ze zose bari kumwe bagisesekara aho, babwira Yowabu bati, Abuneri mwene Neri yaje ibwami, kandi umwami yamusezereye agenda amahoro. Nuko Yowabu ajya ibwami, abaza umwami ati, ibyo wakoze ni ibiki? Ariko Abuneri ko yaje iwawe, niki cyatumye umusezerera akagenda rwose? Nawe ntuzi ko Abuneri mwene Neri yazanywe no kukubeshya, no kugenzura uko utabara n'uko utabaruka, no kugenzura ibyo ukora byose? Nuko Yowabu ashengurutse kwa Dawidi, acisha intumwa ruhinganyuma zikurikira Abuneri, bamugarurira ku iriba rya Sira, ariko Dawidi atabizi. Abuneri akigera i Heburoni, Yowabu amukura mu bandi, amujyana mu irembo hagati ngo avugane nawe biherereye. Bahageze amutikura ku nda, amutsindaho, amuhoreye amaraso ya murumuna we Asaheli. Hanyuma Dawidi abyumvise aravuga ati, njye n'ubwami bwanjye ntituzagibwaho n'urubanza rw'amaraso ya Abuneri mwene Neri imbere y'Uwiteka iminsi yose, ahubwo ruzabe kuri Yowabu no ku rugo rwa se rwose. Kandi mu rugo rwa Yowabu ntakabure uninda cyangwa umubembe, cyangwa ugendera ku kibando, cyangwa uwicishwa inkota, cyangwa umuhorote. Uko niko Yowabu na Abishayi mwene nyina bishe Abuneri, kuko yari yiciye mwene se Asaheli mu ntambara y'i Gibeyoni. Dawidi aririra Abuneri. Dawidi ahera kwabwira Yowabu n'abari kumwe nawe bose ati, nimushishimure imyenda yanyu, mukenyere ibigunira, muririre imbere ya Abuneri. Nuko umwami Dawidi akurikira ikiriba cye, maze Abuneri bamuhamba i Heburoni. Umwami ashyira hejuru umuborogo, aririra ku gituro cya Abuneri, abantu bose bacika imiborogo. Umwami aborogera Abuneri, aravuga ati, mbese Abuneri yari akwiriye gupfa nk'igicucu? Amaboko yawe ataboshywe kandi ibirenge byawe bitaboheshejwe iminyururu, nk'uko umuntu agwa imbere y'abanyabyaha niko uguye. Nuko abantu bongera kumuririra. Hanyuma abantu bose baza guhata Dawidi ngo afungure hakiri kare, ariko Dawidi ararahira aravuga ati, nindya ku mutsima cyangwa ikindi kintu cyose ntarageza ko izuba rirenga, Imana ibimpore ndetse bikabije. Abantu bose babyitegereje barabyishimira, ndetse ibyo umwami yakoraga byose niko byanezezaga abantu bose. Nuko uwo munsi abantu bose n'Abisiraheli bose bamenya ko bitaturutse ku mwami kwica Abuneri mwene Neri. Umwami abwira abagaragu be ati, aho muzi ko ubu mu Bisiraheli hapfuye igikomangoma cyari umugabo ukomeye, kandi nanjye naho ndi umwami wimikishijwe amavuta, ariko ubu ndi umunebwe. Kandi abo bagabo bene Seruya ni ibigaganyare barananira. Uwiteka yitura inkozi y'ibibi ibihwanye no gukiranirwa kwayo. Buke Yesu Kristo abaha umugisha. Reka dusoreze ahangaha igice cya gatatu, tuzakomeza ejo dusoma igice cya 4 n'icya 5 n'icya 6. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha.